Isaï, Isaï wowe Isaï. Rwose ugomba kwegura mbere yuko nsenga. Umuyobozi wa ADPR. Nukuri kw'Imana agomba kwegura. Kuzana Sodomu na Gomora mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ariko ngiye wa kugira ngo ngumisheho Isaï. Uri gushyigikira abantu bazunguza amadarapo y'ubutinganyi mu rusengero. Na mukuraho nkasubiza aho babandi biririye amaturo. Muze twese dufate amasengesho y'iminsi 7 igihugu twese musenge dusenge kuko satani yatwegereje kuko umugabo ku mugabo umugore ku mugore ibyo bintu noneho mu rusengero muri ADPR reka mbanze nkandagira amagini mwana nabatirijwe muri ADPR ariko ngiye kugenda ari amazi bankizeho ndongera mbatizwe bundi bushya ubu ngiye guhindura pe nago nakubeshya uburajya mu rusengero ibisambo kubera ko biri kubona bari kubihiga nyine kubera kwiba biri gukizwa bikajya mu rusengero umusinzi yabona yasinze cyane agiye kurunduka akajya mu rusengero murumva babakijijwe gukizwa se nubundi uri kurunduka niyo mpamvu nyine nta mbaraga ayo mavuta ntayo bagifite iyo kwirukana satani ko yo haza kubama abanyamasengesho iryo darapo ntago riba ryararenze umuryango w'urusengero se nta nubwo ari ngombwa ngo ngewe ngapfane namaze kumenya ko ngabasani kugafata ngo harimo ababanza gutanga itako kuri ubona muhanze yaguye kuri stage nge ntago mpamya ko ari ibintu ngaba yanyweye oya ni ibinatekereza aba yakorewe Hello people nizere ko mumeze fresh nizere ko mumeze neza cyane Patrick the entertainer niko nitwa BigTown TV twatugarutse muri stories zitandukanye yitwa Kenny Malaika inari ya kanwa uyu munsi noneho ndabona yanekeho bya bipanaro bya abahungu bi Josi Josi ni za Kenya trap oya ntabwo ari ukuba ko umuntu yambaye izafata ku mavuta ariko uri kugereranya ibintu bidashoboka ngefata ku mavuta nizo Kenya trap nagari byo mba nambaye mba nambaye nka Kenny Malaika nk'intare ya kanwa yego nyine urabona uko umuntu agenda arushaho kuba superstar ni nako nyine agenda hi agomba guhinduka wowe superstar haba mu myambarire haba mu migendere no mu myumvire ahantu hose wowe superstar oya ndi gushaka kuba superstar okay first sana meze neza uyu munsi nicyo kikugenza ni nk'ibisanzwe mbere y'ikingenza mureke mbanze nsengere murabizi isengesho ryanje niryo mba ngomba guheraho hanyuma nkahita nkubwira gahinda kanzanya ariko ari umuntu atabanza gusenga urumva akabanza gatanga ubutumwa cyakabanza akabwiriza mbere na mbere Isaï Isaï wowe Isaï rwose ugomba kwegura mbere yuko nsenga umuyobozi wa ADPR nukuri kw'Imana agomba kwegura kubera ko ibi bintu Isaï yakoze ibi bintu nibiki kuzana Sodomu na Gomora mu gihugu cyacu cy'u Rwanda bira ntago bishoboka ya none se kuzana idarapo mu rusengero nibyo idarapo rya ba mana nyagasani kana umutinganyi umuzira kuri ndabyibuze yewe bwo kubw'Imana sibyo namwe ngewe ariko umuntu wese uhume ku mwuka w'abazima nzika ari ubwoko bw'Imana ni ukuvuga ngo rero ubwoko bw'Imana muze twese dufate amasengesho y'iminsi 7 igihugu twese musenge dusenge kuko satani yatwegereje ngaho ibaze kuko umugabo ku mugabo umugore ku mugore ibyo bintu mana nyagasa mu rusengero noneho mu rusengero muri ADPR mwana nabatirijwe muri ADPR ariko ngiye kugenda ari amazi bankizeho nemba kuwasa ndongera mbatizwe bundi bushya ubu ngiye guhindura pe nago nakubeshya idini naryemeraga ariko ibintu bakoze ngewe rigomba gutuma ni naho wabatirijwe nabatirijwe ubanje kweguza umuyobozi cyane rwose na umva we ako subwo we ntagabireba ngarebe ko yakoze amabara ibintu bidashoboka no kuri kw'Imana ariko ndi kumugira inama ngo yegure hakirika ariko nago ngewe ndi kumutegeka afite ariko nkanje nk'umukristo usenga oya bira nago nabishyigikira oya Isaï rwose nawe ahuri wigaye nk'intare intare ya kanwa idarapo bomeze urutyo bazunguza reka mbanze nkandagira amagini mana data wa twese waremye ijuru karema na rapu nkweretse iby'injyana yatewe n'igini biti bishego baba rapa biwa bari mu bishego bari mu matiku baba nakumuha babuzu bavugira bari mu kaga bari mu mwanda
niganaje ndi muganga muri injyana gabanya iti kugabanya igati ndebe mbonemo intore mwana wa mama w'intore nyita umunyagihugu uri ku rugamba sinkangwa amagini ndebe mbonemo intore mwana wa mama w'intore meze nk'inkotanye cyane niri ku rugamba ntikangwa amagini kandagira amagini intare yakanwa keni marayika umwana wanga suku kubeshye umuntu wese uzi ko ari umutinganyi se nta nubwo ari ngombwa ngo njyewe ngapfane namaze kumenya ko ngabasani kugafata ngo harimo ababanza gutanga itako rero shumiranye batanga itako pe ngabo barahari nukuvuga ngo rero njyewe ntago ndi mu bantu iki ni henesi oya oya nta basani benshi rata muzi bagafata ari uko batanze amatako ni benshi abatinganye baraho ngo we ngo giye kubanga icyamama ariko reka ngubwire uzi kujya imbere y'imbaga y'abantu ibihumbi 10 byaje bije kukureba ukareba urukundo bagufitiye ariko watekereza ko impamvu uri kubareba ariko watanze akinyuma bakakumenagura uri umuntu w'umugabo sha uziko uzajye kuri ubona muhanze yaguye kuri stage nge ntago mpamya ko ari ibintu ngaba yanyweye oya ni binatekereza aba yakorewe agahita yumva agahita apfa ni kuri ya nyine bivuze ko umutinganyi na nimwe uzamuhereza umva reka nkubwize ukuri ariko Uganda yiramwica umutinganyi se reka nkubwire abagande na bagande ariko abanyarwanda twebwe dufite umuco wacu gakondo twakuranye sibyo muzi ko kwa nyiransibura ntago muzi si umuntu uvugwa mu bitabo hari uwo bita nyiransibura hari ba mukagatare abo ibyo nta hantu byahurira nubwo butinganyi tuba twumva nyaboneka ikintu cyitwa ubutinganyi kigomba gucika nge ntago ngishyigikiye ababishyigikiye na nubwo nge muri inshuti zanjye pe wowe ni ushyigikiye ko umugabo mugenzi we ajya mu mabuno agahenana bagaterana izo ndobo ukabuzi ko umukobwa ariko abakobwa bo baranabyiharaje gusa njyewe reka nongere mbwize ukuri abakobwa bacu umukobwa uzonge n'uje ubona ugiye gusomana na mugenzi wawe ukabuze ko intare yakanwe kuri Rwanda ko kanya wito ryurushye uke wugonje umuntu ahora kuyoberaho umuke muhungu ntagari uko kubeshya njyewe anyobeyeho sinamuhakanira namwemerera twageraho dukorera ibyo bintu naza mbitwaye hano mu kiganza cyanjye n'ukuri kw'Imana ibyo yabagiye kunkiramo ba nabizana mu kiganza ewe nayakata shana ko sukubeshya nayikata urumva ko nawe wafatwa oya nakumwe bivuze ngo namwemerera urumva nyine butemere kwemera njyewe naba ngiye kumuha isomo kugira ngo n'abandi bose bajye babireberaho nta kindi cyo noneho bya bintu umvaga nyine ari amabara noneho bikaba ko byageze mu rusengero rwo bivuze reka mbabwire ndahamagarira amatorero yose aba ADPR abantu mwese musenga Imana muziko Imana yaremye umugabo ikamuremera n'umufasha we rwose banyarwanda kazi n'abandi mukunda Imana njyewe icyo nababwira nuko mugomba kuba maso satani yarateye umwanzi yaratwinjiriye kabisa twarinjiriwe ni ibintu bikaze ni ibintu biteye ubwoba amadini ahagurukirwa n'ibi bintu utegereza ko ari nk'iyi mpamvu byabanje muri ADPR mbona njyewe simamya wasanga wenda ADPR nayo iri kwamamaza kuko ngo ubu ngubu hari ibintu byitwa udutwiko wenda bakaba bari bamaze igihe babona ADPR nta bintu bivugwaho n'iki bakaza gutwika amakimbirane urabizi ariko njyewe kugira ngo ngumisheho Isaai uri gushyigikira abantu bazunguza amadarapo y'ubutinganyi mu rusengero namukuraho nkasubiza aho babandi biririye amaturo kuko bari yabona nta muntu utayarigata nawe wayarigata ngamaturo nabi amaturo barayaryada none se amaturo akora iki amaturo impamvu amaturo afasha abakozi b'Imana ugushyikiye yongwe uvuga ngo ndya maturo ngo ishati nayo iguze maturo ya yongwe se kari igisambo abantu bumva ibya yongwe abantu bumva ibya yongwe oya yongwe ni igisambo ariba ariko nubwo yibara abanza kagutera oya arabanza kaguteresha ubwoba ijambo ry'Imana noneho wakumva hari bigutsinze
ugakuramo izo nkweto kazimusije kira ni igisambo ariko buriya yongwe nawe libo ari gizamukurikira azirikise ari wakora mu gukuramo inkweto abana ariko ngo bakagenda nibirenge ngo bazanya amaturi wawe ahubwo wasanga yongwa aba yabateye imiti uramugabo bazamucunge neza hari ukuntu ashobora kuba yarateye imiti abo bakristo akaba wenda akura zambaragaze asubundi sinchuti na sarongo yongo si aya ni nchuti aya ni nchuti sarongo uzana koro nchuti uzana koro umva nkubwire nigeze kujya kwa sarongo habaye ikirori ariko njewe nari ngiye kureba inchuti za sarongo urugiye nkamaneko nahabonye nahabonye Korode pasta Korode mabona pasta yongwe urumva mabona pasta eri kwari benshi kunagiye mabona naba badamu ahubwo bano ba pasteli bose binzaduka naba nabakozi ba sarongo abakubitiye zambaragaze nuko nyine ibintu bigahita bigenda uti katumaze bitse twibonera bari babunuje none dore none naho nibigeze none bivuye muri reka mbabwire Nihute kabiri abakobwa bakuyemo imyenda bambaye ubusa baragiye bajunguje amabuno bumvishe nta kibazo mwumva ukuntu satana atera ubundi kera umunsi waje mu ijambo ry'Imana no kuvuga ngo kuba ndi mu ijambo nge nitwa kenimarayika yego rero buriya impamvu uri kumva ndi kwibasira ijambo ry'Imana Imana yampaye ikizere cyo kwitwa marayika yego ntago rero ibintu by'Imana byapfafana mbireba oya ngo umwenda watabutse wera watabutse mo kabiri buri wese yigererayo ese wankwiye ako se ntuza kantu ninywera mana ngiye nkwa mukaru kadashinyika oya kadashinyika ni za babakobwa babandi zancuti zayago zancuti zayago izo zinkwa kadashinyika mwateye ndase za trisam none se wakura bira bintu nyine umva waruvuze uti satani ngo mwenda ngo wagize ute oya waruvuze ngo mwenda wagize watabutse wahera batabutsemo kabiri buri wese yireberaye ako se tujye tubabwira ni jambo ry'Imana ariko izamu ryo muri yari gufasha ni rihe nuko ngo riri muri zaburi uri kumva ndakumva zaburi ya 90 na rimwe yego umuntu wese agenda some ibice 91 yego uri kumva umurongo wa 7 kugeza ku 9 havuga ngo iki basomera abantu hari buhasomera abantu wumve ijambo ry'Imana nge yari inyubaka ngenderaho haravuga ngo abantu yego igihumbi bazagwa iruhande rwawe abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe ngariko ntibizakugeraho uzabirebesha amaso ubona ibihembo by'abanyabyaha aba bapasteri bihisha mu mana niyo mpamvu satana binjirana nyine nibabimenye ubundi so mu rusengero ubu ngubu ntakubeshye ubundi pazo mu rusengero nta bantu bagisenga babamo uburajya mu rusengero ibisambo kubera ko biri kubona bari kubihiga nyine kubera kwiba biri gukizwa bikajya mu rusengero umusinzi yabona yasinze cyane agiye kurunduka akajya mu rusengero ariko murumva babakijijwe gukizwa se nubundi uri kurunduka niyo mpamvu nyine nta mbaraga yo mavuta ntayo bagifite nayo bagifite yo kwirukana satani ko yo haza kubamo abanyamasengesho iryo darapo ntago riba ryararenze umuryango w'urusengero uri kubyumva neza babantu mwibwira ko ngo muhora muhanu urusengero rwo rurimo abantu b'Imana nabi darapo ryari kwinjiramo ubwo se ryakwinjiramo gute kandi bavuga ko haba harimo abanyamasengesho umunyamasengesho ngo hari abinginzi ngo hari abagira gute rwose nimo kongere kudutuburira niba satana binjirana akaza neza akamahemba akayakanura idarapo ni satani winjiye iriya ni satani mbi cyane reka tunabivu ruhanda ahubwo bira bintu bitazankaza ariko byuvuzeho bita bituza na Moses wamuvuze haratuza oya igihe naje mba naje gukubita umusimari wa nyuma soso bizi ku isanduku ahita nchimangira none hakorwa iki tunayiva hiyo ngingo mbo ikintu cyakorwa nuko igihugu cyategura amasengesho kuko rwose ndabasabiye rwose nanjye nisabira muduhe dusenge n'imiyo yaba iminsi ibiri ariko twirukane uyu mwanzi satani watwibashitiye
rwose arimo ibintu ari kudukorera ntago ari by'irwanda ntago bibaho uyu mudayimoni atsindwe atsindwe mu izina rya Yesu okay fresh sana umva nibaza ko ako nakano wonye kumuhanda ibyo byari byo kumuhanda gasa nawe kankankaranyije abantu ibyo rero ibyo tukibivaho ahubwo nagira ngo ikinzanye kubwira abanyarwanda ngiye gusohora album ariko y'injyana nshyashya mu gihugu cyacu cy'u Rwanda album irindirimbo zingahe izabiriho indirimbo 12 harangiye gukorwa zingahe ubu amaze indirimbo zirangiye gukorwa n'esheshatu zimeze neza wa ziteguye izindi nazo ziri kugenda zirangizwa ibyo album ngo bite ni ukuvuga ngo ngiye kuzana style nshyashya yego murabizi ko ubushize twaganire ku kintu cy'amajyanjyari ariko warwaye imvunja cyane narwaye imvunja ariko izo mvunja nizo ngomba kubyazamo umusaruro ukuzya wumva bavuga ngo visit Rwanda bakanaza gusura amajyanjyari nyine nkababwira ni projet watangiye projet natangiye ni injyana yitwa majyanjyari ariko ibyinwa muri kijyanjye ariko nokuvuga ngo ni injyana niba numva neza ijyanye na life story yawe n'ubuzima wabayemo n'ubuzima nabaye nabandi bameze nkanje babaye bazirwaye nutarazirwaye agombe kumenya amateka yazo rero iyo style nyabuneka nabonavuye no muri ADPR ndabizi hano hanze aba bashishuzi bagahita biba bakajyana ngiyewe navuye kwandikisha amajyanjyari yego ibyinwa mu kijyanjye ariko ubwo nubanga umuntu arwaye imvunja byina ati umuntu wabirwaye imvunja nyine majyanjye ariko ibyina mu kijyanjye ariko ni gihe agukaho gakeye agukaho cyangwa kugira ngo oya reka mbereke uri kubona ubundi urwaye amavunja nagukata neza hari ugenda gutye urumva none ikijyanjye ariko nyine ni ukugira gutye akwita ariko ni gashashe nabona grife kiriho oya grife se oya man erega basani none se tuba twagiye kuva mu rugo na ka bike ko naga kamodoka ndakagura ariko hanze hano harimo abakobwa bafite amafaranga ndabizi barabinkore ni projet umaze igihe kingana n'icyutunganya mbo iyi projet nayitangiye kuva kera ndo umwana kubera ko byari ikintu nakuze nyine cyarambabaje ariko nanone kinyigisha isomo bishobora gutuma nanjye nshobora ko iryo somo naba narize cyangwa se nageranya n'amateka yaranze u Rwanda n'icyorezo cyaje mu Rwanda nagarukwa ngo ngewe ngo ni ngewe yarwaye abantu bose icyo cyorezo burakize icyo cyorezo rero ngewe naje kukibyazamo umusaruro ariko ntanga ubutumwa bw'ibyabaye kugira ngo bitazongera no kubanye twatewe n'imbaraga sa zitwa imvunja imvunja buriye imvunja bura nayo nzayizana ubutaha nzabazanira imbaraga sa itwa imvunja nzayihiga nzayibona ntabwo urazi ikira se oya ariko hari ukuntu imvunja ntabwo wayibura ubu ngubu ntahantu uko byagenda uyishatse ntabwo wayibura ntahantu bazororera oya nyine hari aho ziba zitararangira neza bivuze ko n'umwango muri make n'ubundi n'umwango ntabwo bakirwaye izo mvunja niyo mpamvu bateguye iyo proje noneho bakazayungukira imiki cyangwa ikazabafasha ni ukuvuga ngo uwo nguwo ukizirwaye ubu cyase n'uwari ubwazirwaye usibye kuba igihugu cyacu aho kiri gutera imbere ubwo uzirwaye nawe ari kuzikira ni ukuvuga ngo azakuramo isomo ry'amateka ngewe ajya areberaho nyine uburyo nshobora kuba inararwaye icyo cyorezo abantu bakanena bakamakato sibyo ariko nyuma nkaza kuvamo umuntu nyine abantu batumvaga ko wavamo yifitiye icyizere so rero nza gutegura igikorwa cyo kuvuga ngo ngiye kuzanamo style nshyashya nk'uko mu Rwanda wagiye wumva ngo haje ngo za kinyatrap ngo za trapishi ubu ngubu oya injyana igezweho ni majyanjyari ibyinwa kijyanjyariko nongere niyame abashishuzi ni wowe mwami wayo babimenye umwami w'injyana majyanjyari yego style ibyinwa kijyanjyariko umwami wa majyanjyari king himself reka mbarobesho akantu gatoya cyane kuri majyanjyari kugira ngo wumve ko noneho uburyo iririmbwamo nuko ngo hazaba harimo umuco gakondo yego harimo ingoma nyine ni injyana gakondo ni kinyarwanda ariko irimo kazungu mugaki bivuze ngo rero
wazuru umuntu mukuru uzajya uza mu gitaramo wibyine wumve ni ibintu byiza majyanjyari matarika mavunja vuni bikwasi ngororere uwimbaraga sazagize kotaniro ngo waragiye umureye njyana navutse wacu mbona ari mu batindi nkura n'ubutindi banyita ka butindi bari yabatini basubiza butindi majyari jyari utarika ivunja yivumburiye njyana majyanjyari matarika mavunja vuni bikwasi ngororere uwimbaraga sazagize kotaniro ngo waragiye yivumburiye injyana injyana yanjye waye wayumvise supusupura oya waya cyese supusupura ya yese hano wumvise imidurise akusije ko nganyumbi hari miduri wumvise wumvise bari kokuno yiri akaritime birajya kujyana oya akaritime gute se ngiye we supusupura no mwemera sirigen eh gisupusupura eh eh harije ubwo gisupusupura yaririmbye ndirimbora none soze umuduro tamuzi ari mukaje mwijijije oya reka nkubwire eh ngiye we yuvuze gisupusupu numva umuduri eh numva umugabo ucuranga umuduri nyine yagiye none sugumva utamuze ntago yitwa gisupusupu man yitwa ngwikize uriya yitwa nsenge yumva yumva za nsenge yumva nari kuba nagushubije eh kandi nose gisupusupu ni indirimbo yo ngiye ni hit ariko numva ko umufana cyane uzi ni uko yivuze indirimbo ze umufana gute sura kuri kumbwira ngo umufana cyane ahubwo ndamwemera nk'umuhanzi eh nk'umuntu nawe wizaniye ibyo nkuko nange nizani ibyanjye yo ngo system urimo urashikariza abantu kuzana ibyabo buri muntu wese azana ibye urabona ko mu Rwanda sibyo ariko ngiye kubaza kandi kabazo buri munsi kandi mora nkabaza ndashaka kumenya ahantu bita kunyundo ubundi abantu bose biga kunyundo kukibaza bashishura ko nta muntu wo kunyundo nayo numva wazanye ikintu cyakiwe kizima avuge ngo yezenye style indirimbo zigezweho ubu zose ni ibishishwa bagenda bakikurira kunyundo bigisha gushishura ariko ngiyewe bajye baza mbigishe steering cya mwumvisha uburyo ushobora kuzana ikintu cyawe gishyashya kandi ukagikundisha abantu bakakemera nka gutya majyanjyari majyanjyari yo mwumve ko ubu mu Rwanda rwose ni steering cya yaje kandi fitwe n'umwami wayo ejo rwose atazagira handi mbyumva ahita mujyana aho abantu bagomba kujyana nindo ubundi nuko mutaya hoze hari umuntu wambwiye ngo nzakubaze eh ati kweri kuvuga ngo abantu bagashishura hari abasano pinga ati kandi nkaba mwumva mu magambo gusa n'andirimbo yawe nimwe nzi ati bwana kiri marayika ibyo bintu bivuga iki ni message umuntu yamaye naga ari kibazo cyanjye eh batukritika bahanze ukavuga ibishishwa ukavuga mu pinga ariko n'andirimbo yawe izwi namagambo gusa bati bimeze bite umva umva ikibazo rero icyo kibazo umbajije ndakigusubiza nakubwiye ngo ndi gutegura iki majyanjyari ndi gutegura album mu gihe cyo kubaha izo ndirimbo ngiyewe ndi kubanza kwitegurira ibyanjye bishya byanjye umaze igihe kingana iki mu muziki indirimbo zo kubanza ifite ubuse uzarege kuri reba Kenny Malaika ya kuri cano kene. Umuziki kigari cyo muziki. Umuziki nkuma kutekereza mu gukora. Eh nkukora ni gihe gitoye. Ya kingari ki? Ni gihe gito. Ya gito sugo ni gihe. Eh ni ni umwaka ni gice gutyo. Eh cyangwa se imyaka. None se corona we yari ya. Erega urumva nakoze corona mpita mbihagarika. Kuko ngiyewe urumva impamvu nakoze corona kira cyorezo cyaje kimeze nkayo nka kiriya cy'amavunja nyine eh buriyo rurarwa rurwibutso rwanje nuko na yikiza ahantu abantu bakayikunda bigatuma bayimenye yego eh ariko bihita bima n'imbaraga zo kuba nakura n'ibindi bintu byinshi kandi abantu bakabikunda yego umuntu warufite icyo kibazo usubuna musubije neza impamvu ufite amagambo menshi ariko nandirimbo yawe reka mubwire rero impamvu ngemba mfite amagambo menshi nandirimbo yangizwe yego eh reka mbisubiremo gutyo kuko ari kubimbanyije nuko uvuga ngo mukurikigiye nago mani nago ujya guhangana na umwana wo mu gipangu je uri kubona umwana ari kuza avuye mu gipangu azanye miliyoni 5 akaza agajya muri studio agahereza umu producer kwa element akajya mu banyamakuru bati ubwo si ngiye nzazana umunwa nge ni umunwa pe nzabahata umunwa kuko nicyo gishoro mfite urumva umuziki rero nago ushoboye wowe n'amagambo gusa reka nkubwire kuvuga ese ukeka ko hano hanze nta banyabwenge bahari puzzle
haruri kundeba we afite ayo mafaranga akabona amagambo rero meza mvuga wenda akabona hari ikindi yabyazamo umusaruro ahubwo njyewe nisabiraga abaterankunga sibyo mushobora kunshyigikira tukaza nino stile majyanjyari ni naho uzansubiriza uwo nguwo mbere yuko kubaza iyo ibyo buri muntu wese agira ibimudiha nuko ngo mfite ubwo bushobozi iyo ndirimba bayize ariko impamvu se mvuga amagambo ayo magambo yose wikayaze reka ubwo yamenya ko mvuga amagambo n'indirimba azazimenye ibyo ugende umubwire ngo ubwo wamenye kwabwira amagambo n'indirimbo humura nazo uzazimenye icyo kibazo ruvuze se cy'umufunga usanga nyine umuntu aje afite amafaranga ahita agafata niba nawe ufite ahumuzi cyo abantu bazawumva cyangwa tayari ugiye kumunyamakuru nawe niyo mpamvu bona mba mfite umunwa hano ndabizi neza ko hari abakire bakunda umuziki sibyo baba banafite nayo mafaranga imana yihereye ikofi sibyo wa mukirewe ngiye icyo mfite ni bitekerezo n'uyu mutwe n'uyu munwa ubivuga n'ukuri ku imana umufuka ndivide utandebana ibingibi nuko ndu musani ni grief wagi utiratira hano oya arako ni musani ngo yakoza mu kiganiro gacano yagutiratira oya oya nuko uvuga ngo umuntu naba pamp abahe naimo yaraje naimbongera ngo baje gutarura oya uraba mwita ku rock beat so muzi se so ariko ura mu producer nawe mani zari man uyu mu producer reka nawe rwose nawe muhibye umva reka muhibye reka ko ari umunwa nyine babizi byawe reka muhereze ibyo ni gute producer urumva yego izari y'Imana akora indirimbo akayimarana ibyumwe gwino hano indirimbo yange wayishyize ku rwa ayimanje kingana iki ayishyize ko namwe warishyuye se naramwishyuye naramwishyuye rwose mumumbwirira mpereza indirimbo yange ku rwaka nawe indirimbo imanje kingana iki yampaye nka data wose igihe cyo nikinini nyine gihe kingana iki agiye gushira nka mezi atatu eh singuri yase namubeshyera ari ahari nago namubeshyera indirimbo ikorera amafaranga yase kuraka ayikorera ibihumbi 50 nagahenda waramwishyuye mubaze na fagitire arayifite rwose nese na cyane rwose ara umva ahubwo ikintu navugaga bano bakire nokuri ariko ari ukuntu umuntu agushutinga akazumva indirimbo yawe nimbi kurya tahita yisohora eh we acyangwa indirimbo yawe ari mbi yarabonye yamwicira izina kote kamenyigumishije mu kabati eh none se kankubaze yugiye guha umwenjeniyeri ngo nyubakire inzu iyo umuntu aje wowe abafundi baje kubaka urumva hari uburenganzira ufite bwo kuba ibintu bubatse wowe wabisenyesha utari engineer nago z'ikinyarwanda se byo bajya bavuga urumva se kikomeze kuri majyanjyari urumva majyanjyari tugarukaho irarangira ryare abantu barayibona ryare mbo majyanjyari irarangira ruko n'abakire bari kubimfashamo niba taboneka ya album abantu nibayitegereza oya niba tanaboneka ni gake gake mu kwambere ndaba nayikubise hasi mu kwambere rwose ndaba nayikubise hasi ariko nyaboneka mumpe kuri uwo mufungo sibyo nizanire style nshya ibi bya kinya trap rega birimo birahararukwa man izo za trapishi izo za zirimo zirarangira ubuse za coga style za coga uracyazumva za za muzeyi wakazi legend kabisa nyine ni kubera iki yazanye style ye bivuze ko style igira ikarangira igira ikarangira amajyanjye arusha kuyikubita igahita irangira oya nawe yarangira ite se kandi majyanjyari urumva umva se ziriya nago ziba ziri ku muco gakondo ni ibintu biraho bya kizungu ariko majyanjyari ni gakondo ikintu kiri gakondo rero nago kijya kirangira corona we corona ni vagirasi cya duteye hano ku isi mbega umukaritasi waduteye virusi corona sha ye corona sha niga corona mu bamotari corona muri sireyi corona mu bucuruzi corona muri polisi corona yigize danje ifata ubukungu ibushyira hasi corona mu baririmbyi ifata abasazi bashyira down corona muri sireyi ifata abahungu ibabika mu nzu nsengero zirafungwa amashuri arakingwa corona we iyo ni gakondo yanjye iyo ni gakondo yawe narimvuze wenda tunabivaho tujyana tugana no ku musozo nago turuza gutinda yego
imvuje zishobora kuba zarakubabaje kwa igihe umuntu wumva kujya uzategura rubombo ushobora kuba zarakuzahaje kabisa cyane rwose ni amateka riga none sugira ngo ikintu kitakuvunye nta nubwo wakirya ngo kikuryohere ariko icyakuvunye ubu nintangira kukibyazamo umusaruro bavuga ati ya rubumu majyanjyari tugiye kuye buri wese afite amatsiko yo kureba majyanjyari kuko ubutumwa bwinshi burimo nyine ni ubujyanye n'ubuzima umuntu yacagamo ari muri ibyo bihe so rero nukuri amafaranga yo ndayakeneye mumfashe ni 0789 179 78 ngo hari ukuntu ibaruyeho nde ni mparushimana Theoneste namazina yawe ubwo ngo uwango waje kugera ikigali utabitwa ke ni mara ikundi yitwa mbarushimana mbarusha umva none se umva nkubwire yitwa mbarusha niwe tuba twiganira Theoneste Theoneste ikintu aka mujye mwitwa amazina yabye ryo sabona okay ke ni mara intare ya kanwa kabisa ariko se vugisha kuri ngani barebe ubu wowe utanye sintare ya kanwa urabona wanyu barushimana barusha reka wenda barushimana ariko ni ibintu byiza yes ni izina ryiza cyane wenda iyo ngingo tuyivaho indi tunasorezaho ikigali ngo hagezweho ibintu ngo byitwa sex group ugasanga ke ni marayika nk'abari nk'abane baje kumusura kujya kubita wa mbere ibyo ni kura kubikora naga ari ngewe kuraka na jipaka dore nuri abamusore bari kumwe niwe na dorufe bose nibo bakora ibyo bintu ari nibi n'umvishi babiri batumye ngo akobwe icyarimo izo groupe zose kuraka wazimusangamo nago nakubeshye ubwo ibyo ni ibintu binejeje oya ibyo bintu nabwo wabashimira oya reka nkubwire tunasoza kuraka tumukura muri izo groupe ugasanga ngiyewe nanjye arimo arampa link nkabona ngo hereza ngo igihumbi ngo nkwoherereze ngo video ngo ninyasa oya ariko ngo ari nabajama basigaye gukoresha nimero bagashyiraho nka foto y'umukobwa kumba aramaniga oya birabintu wakoresha iki kigaye tuyibura reka nkubwire ko byakubaye reka nkubwire ni bya bintu nyine ngo ngewe ngo nagize uti ohereje iki umukobwa ngo ramubura inigihite kurya sini anaga yari ngewe uwo nguwo ni kuraka ako mbarusha ni ntago ari ngewe pe barushima ni wowe oya ntago ari nge tubirenge naribi ariko ngewe ndi umwana wabuze imari nkabona imana umukobwa rwose cyo koze kuvanganye gutya cyo koze ikintu ntigeze nkora ntago ngewe sinigeze nkundana mvuke ngo umukobwa ngo gutya ngo uragura se sha reka nkubwire sinigeze nkundana n'umukobwa ngewe wanyihera yaba yanyikundiye ariko ngewe naga ibintu byo gukunda nanjye mbigira wapi ariko ugugura kukiro oya hari igihe wenda nuko nabuze umurwo rukundo kubera nakubwiye bwa buzima nakuriyemo bwatumye nyine numva ko hari ukuntu nitinya ariko buriya umunsi nzatinyuka nanjye nzakundana okay fresh sana katwisoreze mbarushimana wakoze cyane kutuganiriza wakoze cyane nawe sinari nacyo nubwira abantu bibutse YouTube channel ariko siko badakora subscribe umwana oya izi kibazo aba bantu nawe ngo ujye ugura views se nk'abantu nta kintu mpfa namwe mwasuye ke ni marayika so gukanda kari akantu konyine byonyine kabisa byonyine nyaboneka cyane ibyanga nawe ujye uzigura oya kuzigura ntacyo oya ubuse nge guhangana n'abana bo mu bipanga umwana wacu ni kugasozi iyo ngiyo ni mane sana keni marayika wakoze cyane kutuganiza wakoze cyane kuri cyana Big Town TV reka dusubire mu gari ariko wakubwiye ngo ramungu sungu suzu mungu y'ingororero mungu wa ngororero musuzi cuhuje KP ari ngororero KP oya uyu ngu yavuze ibya KP reka mvuga abantu ndi gusuhuza abantu ba ngororero batereya man ngororero abantu mwese bo mu ngororero uko mundeba hano nk'intare ya kanwa umusoro uzanye style nshyashya ikomotse mu karere ka Ngororero yitwa Majyanjyari ibyinwa kijyanjya ariko ndabasuhuje haba mu karere mbese akarere kose intara ya Burengerazuba yose iyo style igomba gukundwa mukayihata abantu mpaka okay style sana reka twisoreze reka dusubire mu gano byacu bita